Ngiye kubagezaho niyo news, amakuru mashya agezweho mu karere ka Kicukiro. Umupolisi yahagaritse umumotari nk'ibisanzwe, umumotari yanga guhagarara, nibwo gukomeza gutwara moto ye arihuta ku muvuduko cyane, nibwo abapolisi bafashe moto z'abapolisi bakomeza kumukurikira bamwirukaho, niko kubona nta yandi mahitamo motari aza guhagarara. Ese byagenze bite? Ahita ahinduka iki kinyamaswa mubona kuri monitor zanyu cyangwa se kuri touch screen. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero le livre information fiable 5 siri, bagezaho amakuru yizewe 5 kuri 5, nicyo bisobanuye. Uyu mumotari rero, nk'uko abandi bamotari bakomeje kugenda batanga ubuhamya, bati uyu mumotari nubwo duturanye aho ducumbitse, agenda akora udushya dutandukanye, niyo mpamvu adutunguye. Ntabwo bidutunguye, uyu mumotari asa nk'ukorana n'imyuka ya Satani cyangwa se ya Sekibi, nyuma yo guhinduka akanyamaswa cyangwa se ikinyamaswa kimeze gutya. Ese byagenze bite? Mu bantu, mu bapasiteri 1000, ntabwo haburamo umutinganyi cyangwa se umuhakanyi. Abantu benshi nk'uruvunjanzoka, ntabwo haburamo abakorera Satani cyangwa se abakoresha imyuka mibi ya Satani cyangwa se abajya kwa Satani bagamije kugira ngo bakire, bakandamize abandi, ariko kugira babigireho bakemera gutanga ibitambo byo kugira ibyo batanga mu isi, cyangwa se gutanga abantu no kwangiriza abantu mu isi no gukanga abantu. Ibyo ni byo abasataniste cyangwa se abasatani bategeka abantu bemeye kubakorera kugira ngo bahahe cyangwa se babone amahera bifuza, kandi bakandamiza isi ariko batange ibitambo. Mu karere ka Kicukiro niho ibi byabereye. Motari nibwo yahindutse ikinyamaswa, nibwo yikumumuye inshuro eshatu, rimwe, kabiri, gatatu, abona guhinduka ikinyamaswa nyuma y'uko bari bamwirutseho na moto y'abapolisi. Abapolisi bamwirutseho akabona nta yandi mahitamo, n'imbere hari abandi bapolisi, nibwo yahise ahinduka ikinyamaswa. Uyu mumotari akimara guhinduka gutya, ibyakurikiye hose ni ibihe? Niko muri kwibaza. Tekereza kabiri nkawe, ibyakurikiye hose ni ibihe? Motari, abacuruzi bari begereye ahangaha muri uyu mujyi wa Kicukiro, mu karere ka Kicukiro, nibwo bahise bafunga amaduka bariruka, n'abandi bamotari batsa moto bariruka. Abapolisi bo byabacanze, babura icyo bakora n'icyo bareka, niko gukomeza kurebana n'icyo gisimba gisa gutyo. Nibwo cyatangiye gushinga umwe wa mbere inzara, kiba kimuciye umutwe, kirenze uwa kabiri, uwa gatatu. Abapolisi basigaye bahise biruka. Ubu ngubu abapolisi bafite ubwoba bwo kongera guhagarika abagenzi batizeye kandi bakeka ko ari za nyabingi cyangwa se ari abasataniste. Abagenzi nabo bahuye n'imbogamizi zikomeye cyane, gutega umuntu nk'umumotari umwizeye utabizi agahinduka Satani cyangwa se Sekibi, umuntu nk'uyu nguyu. Ikaze, niba wageze hano kuri uyu muyoboro, uramenye utagenda utavuze, umeze nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bita igishwi. Niba wahageze, kora subscribe, like, comment. Ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi. Kora comment cyangwa se like, kora s'abonner cyangwa se subscribe, ukore partage cyangwa se share. Hano twamamariza ubuntu, dukora ibintu bitandukanye. Hano twigisha Icyongereza free free, ni ubuntu, isanzure, ni free free. Icya mbere ni ukuza hano kuri Zoom class ukisanzura, uri iwawe ufite telefone yawe cyangwa se utureba muri touch screen cyangwa se monitor, wibereye iwawe, ubundi ugafata amasomo cyangwa se ukamenya amakuru ku gihe. Ukurusha amakuru akurusha gutsinda cyangwa se ubutsinzi. Mu bana 1000 cyangwa se mu banyeshuri 1000, urusha amakuru abandi, uwatanze amakuru akenewe n'ibibazo, ahuye n'ibibazo byabajijwe, uwo niwe muhanga muri iyi si. Rero kuba utagira amakuru, udakoresha ikoranabuhanga, ibyo ngibyo ni ukwibeshya cyane, ni ugusigara inyuma cyane. Ntabwo waba uri umuntu wuzuye udakoresha ikoranabuhanga ngo ugendane n'amakuru agezweho, umenye ibibi n'ibyiza cyangwa se niba ubuzima buri.